Rengera ubuzima, igitabo cya kabiri, igice cya 24. Kurya inyama. Ibyo kurya umuntu yahawe mbere na mbere ntibyarimo inyama. Nyuma y'umwuzure, igihe ibimera byose byo ku isi byose byari byamaze kurimbuka, nibwo umuntu yemerewe kurya inyama. Igihe Imana yatoranirizaga umuntu ibyo kurya muri Edeni, nibwo yamweretse ibiruta ibindi ubwiza. Igihe Imana yatoranirizaga Abisirayeli ibyo kurya, yabigishije icyigisho nk'icyo. Yavanye Abisirayeli mu Egiputa, ntiyabaha inyama, ahubwo ibaha manu, ibyo kurya byo mu ijuru. Igihe bari bababaye bivovotera inkono z'inyama bariraga muri Egiputa, nibwo bemerewe kurya inyama, nabwo bazihabwa igihe gito gusa. Kuzirya byateje abantu ibihumbi indwara n'urupfu. Nyamara kandi kutarya inyama ntabwo abantu bigeze babyemera neza. Byakomeje kuba impamvu igaragara cyangwa yihishe yo kutanezerwa, nubwo bitakomeje kumera bityo. Abisirayeli bageze i Kanani bemerewe kurya inyama, ariko babifitiye amabwiriza akomeye. Nyamara kandi babujijwe kurya inyama y'ingurube n'izindi nyamaswa, n'inyoni n'ifi bifite inyama zanduye. Bari babujijwe cyane kurya amaraso n'urugimbu. Itungo ryishwe n'inyamaswa, iryabaga ryaripfushije ubwaryo, intumbi, cyangwa se iryishwe ariko amaraso ntarishiremo rigasa n'irinizwe, ntibyagombaga kuribwa. Abisirayeli bamaze kwanga kurya ibyo bahawe n'Imana, ntibari bagifite imico Imana yabageneye. Imana yabahaye ibyo bayisabye, ariko imitima yabo iyishyiramo konda. Zaburi 106:15. Ntibageze ku rugero rutunganye kandi rushyitse Imana yashakaga ko bageraho. Impamvu kurya inyama byabuzanijwe. Abantu barya inyama baba bariye impeke n'ibimera, imboga byamaze gukoreshwa, kuko itungo babaga riba ryarariye bene ibyo kugira ngo rikure. Byaba byiza bingana iki umuntu aramutse abiriye mu buryo butaziguye arya ibyo kurya Imana yatugeneye gukoresha. Inyama ntabwo zigeze ziba ibyo kurya byiza. Ububi bwo kuzirya bumaze kwikuba kabiri, kuko umuze mu matungo urushaho kwiyongera. Abatarya inyama cyane bazi icyo barya icyo ari cyo. Kenshi baramutse bitegereje inyamaswa zikiri nzima bakareba inyama barya aho zituruka, bahita bazizinukwa burundu. Abantu bakomeza kurya inyama zuzuyemo imbuto z'igituntu n'iza kanseri. Mu buryo nk'ubwo abantu bandura igituntu, kanseri n'izindi ndwara zanduza. Inyama z'ingurube zuzuwemo n'imbuto z'indwara, parazite. Imana yavuze ibyerekeye ingurube iti, ingurube ni igihumanya kuri mwe, inyama zazo ntimukazirye n'intumbi zazo ntimukazikoreho. Gutegeka kwa kabiri, igice cya 14:8. Icyatumye iryo tegeko ritangwa nuko inyama y'ingurube itagenewe kuribwa. Ingurube ni inyamaswa zaremewe gukuraho umwanda. Ni ikidashoboka kugira ngo ikiremwa cyuzuye umwanda kandi gitunzwe n'ikintu cyose giteye ishozi kibashe kuba ikiribwa kizima cyo gutunga umubiri. Kenshi amatungo agurishwa ari uko bene yo babona arwaye bagatinya gukomeza kuyatunga ngo atazabagwaho. Kandi uburyo bundi bakoresha bwo kubyibushya amatungo ngo azabone igiciro, nabwo buyatera indwara. Gukingirana amatungo agahora ahantu hatari umucyo n'umwuka mwiza, agahumeka inuko y'icyarire, ubundi se akagaburirwa ibyo kurya biboze byo kuyabyibushya, birayanduza. Kenshi amatungo arashorerwa akajyanwa mu masoko ya kure, bigatuma aruha cyane. Bayavanaho yari afite urwuri rwiza, akajyanwa kure ku zuba mu mihanda y'imikungugu yuzuwemo n'imyanda y'aho imodoka zinyura, ugasanga arahinda umushyitsi kandi arananiwe cyane, yabuze ubwatsi n'amazi, maze ukabona ayo matungo arirukankanwa ajya kwicwa ngo abantu bakunde bagire ibirori byo kurya iyo mirambo. Ahantu henshi amafi ararwara kubera ibintu by'imyanda biyatunze. Bene ibyo biboneka cyane cyane aho amafi arya imyanda ivuye mu ngarani zo mu midugudu minini. Kurya amafi nk'ayo bitera indwara batibwiraga ko hari akaga byabateza. Ingaruka mbi z'inyama ntizimenyekana ako kanya, nyamara kandi icyo si cyo cyemezo kigaragaza ko ari ntacyo zitwara umubiri. Abantu batagira ingano bapfa bazize indwara ziterwa no kurya inyama, igihe bo bibwira ko ntacyo zitwaye. Ubugome buterwa no kurya inyama. Kurya inyama byangiza ubuzima, kandi ikintu cyose kigira icyo gitwara umubiri ntikibabarira ubwenge n'ibitekerezo. Nimutekereze ukuntu amatungo agirirwa nabi iyo bayica bashaka inyama, n'ukuntu bigira icyo bitwara abayica n'ababyitegereza. Mbega ukuntu byangiza ubugwaneza twagombaga kwerekanira ku bintu byaremwe n'Imana. Inyamaswa nyinshi zijya kugira ubwenge buri hafi y'ubw'umuntu. Inyamaswa zirareba, zirumva, zirakunda, ziratinya kandi zirababara. Iyo zibonye izindi zibabazwa, zirazibabarira kandi zikazigirira impuhwe. Inyinshi zirusha abantu bamwe kwerekana ko zikunda ba shebuja. Zinamba ku muntu cyane ku buryo aho kubatandukanya zahitamo kubizira. Ni muntu ki ufite umutima w'abantu, waba wariyororeye amatungo, wahangara kuyegurira uwo kuyakubita intorezo, n'ukuntu murebana ibyiringiro n'urukundo.
yabasha ate kurya inyama zayo? Uburyo bishobora guhinduka. Ni ifuti gutekereza ko kurya inyama ari byo byatera umuntu kugira imbaraga. Umuntu abasha kugira ubuzima bushimishije atazikoresha. Impeke, amatunda, ububembe n'imboga bifite ibishakwa byose bihagije byo gutunga umubiri byatuma umuntu agira amaraso meza. Ibyo bintu ntibiboneka neza mu nyama. Iyo umuntu aretse kurya inyama asa n'ugize intege nke. Benshi bahera kuri ibyo bavuga ko iki ari icyemezo cyerekana ko kurya inyama ari ngombwa. Nyamara kandi biramambo gucika intege biterwa n'uko kurya inyama bituma umubiri ukora mu buryo bw'indengakamere, kuko zituma amaraso ashyuha n'imitsi igashiguka, maze ibyo byombi bigakoreshwa nabi. Bityo bamwe kureka kurya inyama birabakomerera cyane, nk'uko abasinzi bakomererwa no kureka kunywa inzoga. Nyamara bashobora kumererwa neza baramutse babihinduye. Igihe umuntu aretse kurya inyama abasha kuzisimbuza kurya impeke, ububembe, imboga n'amatunda, nabyo bishobora kumuryohera kandi bigatunga umubiri. Mu bihugu bimwe kubihindura bishobora gukomera cyane, ariko amaherezo bigashoboka. Nyamara kandi nta muntu ugomba kubihindura bihubukiye. Ibyinshi biterwa n'umutetsi. Byitondewe kandi bigakoranwa ubuhanga, batunganya ibyo kurya biryoshye kandi birimo ibitunga umubiri bibasha gusimbura rwose inyama. Mu buryo bwose mwigisha umutimanama, mushyireho ubushake, mushake ibyo kurya bitunga umubiri koko, nibwo muzaba mwiteguye guhindura ibyo mwamenyereye, maze kurarikira inyama birangire bidatinze. Bishoboka bite ko abashaka kubonera no gutungana ngo babone uko bagirana umushyikirano n'abamarayika bo mu ijuru bakomeza gukoresha ikintu cyose cyashobora kwangiza ubwenge n'umubiri? Bashobora bate kwica ibiremwa by'Imana ngo bakunde babone uko barya inyama? Mureke basubire ku byo kurya bikwiriye kandi biryoshye byahawe umuntu mu itangiriro, maze babyimenyereze kandi bigisha abana babo kwimenyereza kugirira impuhwe ibiremwa Imana yaremye kandi ikabiduha ngo tubitegeke.